gukura imyotsi mu nganda mubona uburyo icyotsi giturukamo kiba gifite urwijiji cyane ubona ari urwotsi ruremereye narubonaga ari uruntu rw'urwokotsi rw'umukara ari kubona rwenda gusa n'ubururu bwijimye ubona rwenda gusa na brefos hanyuma nkiri kwitegereza nditegereza cyane mu gihe nkiri kureba urwo rwokotsi ntabwo byarangiriye aho ngaho ahubwo hagati muri urwo rwokotsi nagiye kubona mbona havumbutsemo inyamaswa havumbutsemo inyamaswa nyinshi cyane mbona zikwiriye mu byerekezo bigiye bitandukanye by'igihugu mbona inyamaswa zimwe zirutse zerekera iburasirazuba mbona izindi nyamaswa zimwe zirutse zerekera iburengerazuba izindi nyamaswa mbona zigiye mu majyepfo izindi nyamaswa mbona uyu mugabo ibintu arimo avuga ese abihagazeho ariko ibi bintu mbihagazeho kubera ko ndabizi ko no mwitorera ubutinganyi burimo ndabizi ibi bintu nanjye ubwanjye byangezeho muri iriya myaka nababwiye mu bantu bazakurikirana ikiganiro kibanza nakijijwe 99 ariko nyijijwe 99 ngira ibyago byo gukubitana n'umugabo ntabwo namuvuga mu mazina kubera ko abantu baramusa ariko uwo mugabo yakoreshaga abana b'abahungu ibyaha by'ubutinganyi kandi bimeze gute yari umuntu w'imbere nta nubwo twatinyukaga kumuvuga mu mazina twamwitaga mwarimu ariko akihererana utwana tw'uduhungu akazajya adusambanya cyangwa se akazajya twisambanyirizaho kugira ngo akemure ibibazo byiwe abantu bashobora kwibaza ngo si ibyo bintu bibaho cyane ni ibintu nzi neza kuko yanteresa igihe kirekire akazajya nguyaguya mbwira ngo yakaremye ko wanyanze Nkazajya nibaza ibyo ari byo nkazajya nibaza ibyo ari byo kugeza umuntu w'umugabo witwa ngo ni umukirisitu witwa ngo ni umudiakoni ava ku buriri bw'umugore wiwe bashakanye akaza kuryamana n'akana uyu amasezerano arambira ngo abantu benshi dupfuye ibintu nababwiye batantegetse kubivuga kandi jewe iyo mbuze ndanasohoza ariko abantu benshi bari ku misozi baririrwa batuka imana buzuye gutuka imana bize buzuye kuyicunaguza bamwe ngo barafata imyanzuro yo kujya kuyibohora abandi barimo bariyahura bakajya kwishingira imana yarababwiye ubukwe abandi barimo barajya kwiba imana yarababwiye amafaranga bakumva ko bizakemukira mu twongeye gushima imana cyane kandi nanone kuko imana yongeye gucinzira kaba tugarutse imbere yayo tuyishimira rero mbere yuko tugira ikindi kintu twavuga reka tubanze dusenga Imana kugira ngo Imana yururukire kubana natwe yururukire kutugirira neza reka dusenge turagushime data twese mwiza we mahoro yacu kandi we mbaraga zacu ni wowe ubugamo bw'umugaru Ni wowe sambi tarumba ni wowe mutabazi wabagutegereje bose ndagushimiye kubwo uburinzi bwawe bwiza kuri twebwe twagiye tukubona mu bihe byinshi bigiye bitandukanye ibyo ngibyo bidutera ibyiringiro bya none ndetse n'ibizaza kuko uri kumwe natwe ndagushimiye ko ari wowe uturindisha ukuboko kwawe kwiza mbanjije guca bugufi mwami imana eza mu mitekereze ndetse no mu mivugire ibyo byose hari giye bituma dutandukira tukajya kure yawe ariko we rukundo watanze Kristo kugira ngo abincungu y'ibicumuro n'ibyaha byacu reka unyeze kandi ntunganye ijambo ryawe riravuga ngo ubonye hamaraso ntago umuciru rubanza rubi ahubwo umwita mukiranutsi nange rero bana nange muri aka kanya Bane n'imitima y'abantu bose bagiye gukurikirana no kumva iki kiganiro. Tanga umugisha kuri buri muntu wari we wese uzafata umwanya we wo kukireba kandi agakurikirana ubutumwa buzaba buri muri iki kiganiro. Ndagushimiye. Ha umugisha iyi mwami Imana nyiringabo iyicano yaduhaye umwanya wo kuvuga gukomera kwawe. Komeze kubagurira amarembo kandi ukomeze kubaha umugisha. Ndagushimiye uri Imana itaringambirira kibi kuri twebwe uhagaze mwitangira ryacu kicara mu iherezo ryacu Imana yagiye dukorera imirimo n'ibitangaza udukura kure aho shitani yiciraga abantu aho ngaho niho wadukuye Theo aririmba yaravuze ngo aho twari dutuye ngo hari wabo w'inyamaswa ngo hari hegereye urupfu
natwe twongeye kuvuga ngo uzikurinda mana uzikurinda mu myicarire yacu uzikurinda mu mihagurukire yacu uzikurinda muri byose haleluya ndagushimiye ngwinubane nange mukunzi mwiza muri aka kanya tugiye kuganira n'ubwoko bwawe ntabarije ahubwo ubari wowe wo guhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo amen rero nubundi twongeye kugaruka dushima izina ry'Imana yacu twongeye kugaruka dushima izina ry'Azuye Kristo yo yabonye yuko turabo kwizerwa ikatugabira umurimo wayo ndashimira Imana kubera ko yagiye turebera mu nkomoko yacu mwami Imana nyiringabo ikagenda idukomeza ikagenda iduteza intambwe kagenda itugirira neza mbanjije kuyishimira kandi nyishimira kuri byishi kubw'imirimo itangaza yagiye ikora yagiye itugirira neza kagenda itugaburira ikagenda itwambika ikagenda iturengera akeshi umuntu ashimye Imana avuga ibyo ngibyo avuga kubijyanye n'uko Imana igaburira abantu hari abantu babitekerezaho bakabivugaho ibintu byinshi cyane wowe wenda ushobora kuba utarigeze ugira igihe cyo gusengera ibyo kurya ariko twebwe hari igihe twabisengeye tukavuga ngo mana uzatugaburire kandi Imana yaratwumvise yumvise gusenga kwacu twebwe aka kanya kuba turi imbere y'Imana ntabwo kuba turi tubana n'Imana tubiterwa n'ubwishi bw'amafaranga dufite kuba tubana n'Imana ntabwo tubiterwa n'ubukomere bw'imiryango dukomokamo kuba tubana n'Imana ntabwo tubiterwa no n'amadiploma akomeye wenda dufite ahubwo tubiterwa nuko yaduhisemo ikadutoranya ikaduhamagara natwe tukumva tuyigize inyambere mu mibereho yacu tukumva duhisemo kuyikurikira tukumva duhisemo kuyikomezaho kuko ari Imana nziza kandi ari Imana y'urukundo nkuko nubundi abakurikiranye ikiganiro kibanza twagiranye nitwa Iyakaremye Manuel ndi umugabo Imana yangiriye neza yampaye umugore impa n'abana nkuko yari yarabivuganye nanjye nagira ngo nongere mvuge ko ari Imana y'amasezerano kandi ari Imana isezeranya igasohoza nongeye kuyishimira mu ruhame rw'aba bantu bazakurikirana iki kiganiro nabo bazaje barambura ibiganza bayishimirire yo kabyara iravuga igasohoza yavuganye nanjye urubyaro yararumpaye yavuganye nanjye urugo rw'umugisha yararumpaye ndayishimiye ndi kuri no kamera ndayishimiye ko ibyo bintu yabikoze Imana yacu nihabwe icyubahiro rero numvise twaganira amagambo y'Imana nje kugira ngo dufatanyirize hamwe gusenga ntabwo nje nk'umuntu uje kwigisha kuko hari abantu babigisha bahari bafite amadogitora muri ibi bintu bya teolojia bafitemo amadogitora rwose abo ngabo bakwigisha abo ngabo baba bitwa bigisha ndetse hari nababwiriza butumwa barahari benshi banditse amazina bakomeye ku ruhando mpuzamahanga abo ngabo barahari ntabwo rero jyewe nje muri urwo rwego ahubwo nje kugira ngo dusengane n'abanyarwanda nje kugira ngo dusengane n'abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko muri ibyo byose muri uko gukora kw'Imana Imana niyo yagiye ibikora rero nje kugira ngo dusenge kandi nje kugira ngo dukorane ikiganiro kubwihishurirwa Imana yampaye cyangwa se kubwihishurirwa Imana yampaye kugira ngo ngeze ku banyarwanda no ku bantu bazakurikirana iki kiganiro no ku bantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda kandi n'abatarwumva nabo bakaba babasha kubona umuntu basobanurira ururimi rw'ikinyarwanda nabo tuzafatanyirize hamwe gusenga ni ikiganiro kigenewe abanyarwanda ni ikiganiro kigenewe abanyafurika ni ikiganiro kigenewe isi yose muri rusange kugira ngo tufatanyirize hamwe gusenga Imana haleluya tugiye kuganira ku ntego ivuga ngo umwisunga atuye mu mahoro umwisunga atuye mu mahoro aka kanya ndavuga ngo umwisunga atuye mu mahoro cyangwa se umwisunze abonye uburinzi buturuka ku Mana umwisunze abonye ubutabazi buturutse
ku mana yacu cyangwa se abonye uburinzi buturuka ku mana yacu. Haleluya. Reka kugira ngo dukomeze twinjire mu mizi y'ubu butumwa cyangwa se mu mizi y'iri sengesho tugiye gufatanyiriza hamwe gusenga. Reka dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe n'umugabo witwa Luka, igice cyaho cya mbere. Turahera ku murongo waho wa 35. Ndumva uri budufashe neza kumva intego y'ubutumwa tugiye kuganira. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice cyaho cya mbere, ku murongo wa 35. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza. Nicyo gituma uwera azavuka azitwa umwana w'Imana, kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo muzabukuru witwaga ingumba. None uku ni ukwezi kwa gatandatu, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo urihere. Marayika aramubwira ati, Mariya aramubwira ati, dore ndi umuja w'umwami Imana, bimbere uko ubivuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Imana idufashe cyane. Aya magambo ni amagambo nahawe n'umwuka w'Imana, kandi ni amagambo sinzi uburemere abantu bashobora kuyakiranamo, ariko ni ubutumwa Imana yampaye. Irambwira ngo genda ubugeze ku Banyarwanda cyangwa se ubugeze ku bana bari bo bose muzabasha kuganira. Uyu munsi numvise naza hano kugira ngo dufatanyirize hamwe gusenga, cyane ko hari ibyo gusengera Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, namwe bandi bantu ari abari muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze diaspora, aho muri ahariho hose, abari muri Amerika, abari muri Asia, abari muri Europe, abari muri Afrika, abarundi muri rusange, abakongomani, abagande, abantu bose ari abo duturanye n'abari kure yacu, ndagira ngo mwumve ubu butumwa, kandi ubu butumwa buri muntu wari we wese abugira ubwe, kugira ngo dufatanyirize hamwe gusenga Imana. Kuko Imana hari uburyo Imana ishaka kurinda abantu bayo, hari uburyo Imana ishaka kurokora abantu bayo. Rero reka twinjire muri iri jambo, dusomye ngo iki, dusomye amagambo y'Imana. Aya magambo ku bantu, ikintu cyiza abantu b'Imana baba baragiye basoma cyane, aya magambo barayazi. Nawe hari igihe umuntu ashobora kuyaguka aba wayabwiriza mu bundi butumwa, cyangwa se ukaba wayavuga mu bundi buryo. Ariko aya magambo ni amagambo ari muri iki gitabo nyine cyaruka, igice cyaho cya mbere uhereye ku murongo wa 35. Aya magambo iyo uturutse ku mirongo yaho ibanza, ntabwo nashatse kujya guturuka ruguru kugira ngo tutaza gutinda, ariko ni amagambo agaragaza uburyo agaragaza umukobwa witwa Mariya. Aya magambo afite fondasiyo muri ya magambo ari muri Yohana avuga ngo, kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Niyo soko yayo, niho aya magambo wavuga mu ruhande rumwe asa nk'akomoka, ni ubutumwa burebure, ariko niho bituruka. Uyu ninde wari uzanye aya magambo? Ni marayika w'Uwiteka Imana. Marayika yari yoherejwe kuri Mariya. Mariya wagombaga kwakira ubutumwa bw'uko agiye kubyara
Yesu Kristo. Iyo urebye mu mirongo ibanza, ahangaha marayika yaraje abwira Mariya aramubwira ngo dore uzasama inda ngo uzabyara umwana w'umuhungu ngo uzamwite Yesu. Mariya agera gushidikanya cyane aravuga ngo ibyo bishoboka bite ko ntararyamana n'umugabo. Kandi ko kuko kwari ukuri Mariya yari umukobwa mwiza, yari umukobwa w'inyangamugayo, yari umukobwa w'isugi utarigeze yiyandurisha umugabo kuva yavuka. Bibiliya ivuga ko yari yarasabwe n'umusore witwaga Yosefu. Akimara kumusaba ngo nibwo hahise haza iyi ndamukanyo ya marayika w'Uwiteka Imana Nyiringabo. Akimara kumubwira ibyo byose, nuko ngo marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho. Aha hantu tumaze gusoma, ndagira ngo dukuremo amagambo atatu, ndi nayo nshaka ko turi buze gusengeramo. Abakurikiranye ikiganiro twakoze ubushize barasangamo ibintu byinshi, barasangamo iminsi ikomeye, barasangamo ibintu by'ibyago n'ibizazane, baraza gusanga basangamo icyo kiganiro twaravuzemo ibijyanye n'amadivorce menshi arimo kuba. Abari buze kureba icyo kiganiro baraza gusangamo ibijyanye n'inda zitateganyijwe twavuzemo bitewe n'imigambi y'abadayimoni cyangwa se shitani. Aha ngaha rero Imana imereza y'amagambo yari imaze kumishurira. Reka kugira ngo twinjire mu buryo bwimbitse muri iri jambo, tubanze mbagezeho ihishurirwa nari ndyamye ari nijoro, nabonaga ndi mu nzira. Ntabwo ndi buhavuge cyane kubera ko abantu mwese ntabwo mwahamenya, ariko abahazi na ahantu nari ndimo ngenda, ariko meze nk'umuntu urimo kwerekeza ni umuhanda uri hagati y'ahantu hahoze Irimbi. Kuba dukurikiye cyangwa se ku muyobozi w'iyi Caros TV warahazi na ahantu bita ku Giporo kuri ariya amashuri y'abaporo umanuka usa nk'ujya hepfo mukagende. Nabonaga mpageze ndimo manuka muri uriya muhanda, urabizi ko hahoze Irimbi risa nkaho ryasibye batagishyinguramo. Nabonye iki, nari ndimo ngenda mbona urwuka urunu rwishi rw'urwokotsi rurazamutse, mbona ruzamukiye aho hantu muri iryo Rimbi. Mu gihe nyirimo kwitegereza icyo cyokotsi, abantu kugira ngo mwumve uburemere bw'icyo cyokotsi, abantu bajya bitegereza kuri ariya mashemine akura imyotsi mu nganda, mubona uburyo icyotsi giturukamo kiba gifite urwijiji cyane. Ubona ari urwotsi ruremereye, narubonaga ari uruntu rw'urwokotsi rw'umukara, ariko ubona rwenda gusa n'ubururu bwijimye, ubona rwenda gusa na brefos. Hanyuma nyiri kwitegereza, nditegereza cyane, mu gihe nyiri kureba urwo rwokotsi, ntabwo byarangiriye aho ngaho, ahubwo hagati muri urwo rwokotsi nagiye kubona mbona havumbutsemo inyamaswa nyinshi cyane, mbona zikwiriye mu byerekezo bigiye bitandukanye by'igihugu. Mbona inyamaswa zimwe zirutse zerekera iburasirazuba, mbona izindi nyamaswa zimwe zirutse zerekera iburengerazuba, izindi nyamaswa mbona zigiye mu majyepfo, izindi nyamaswa mbona zigiye mu majyaruguru, mbona mbese ziranyanyagiye zibaye nk'izigose ibice byose by'isi uko nabibonaga. Ngiri kubyitegereza, nitegereza izo nyamaswa, nabonaga ari inyamaswa zisa nk'izifite ibara ry'imparage. Ku bantu badasobanukiwe, wenda imparage ni inyamaswa ifite ibara ry'umweru n'umukara. Hanyuma nyiri kuzitegereza, nabonaga ari ubunyamaswa, mbona bugufi ukuntu mu maso, mbona buteye nabonaga bufite buteye nk'inkima. Nabonaga bwenda gutera nk'inkima, ariko mbona bwo bufite mu maso hatukura cyane, ariko bufite iryo bara ry'umukara n'umweru. Hanyuma nkisobanuza umwuka arambwira ngo abantu benshi baratuje cyangwa se bameze nk'abantu bashashe, bameze nk'abantu bamaze kugera ahantu ho kuruhukira, bariruhutsa nk'abantu baruhutse ibyago. Umwuka arambwira ngo nyamara ntabwo baruhutse nk'uko babitekereza.
umwuka arambwira ngo abantu bagiye bahura n'ibizazane cyangwa se n'ibintu byinshi babonaga bigiye bikomakomeye babibwira ko birangiye ariko cyane cyane ningira kuri no covid ngo yari yateye abantu beshi ubwoba bagira ubwoba cyane bibaza uburyo bizarangira bibaza uburyo ibintu bizahera ariko Imana irambwira ngo nubwo abantu bameze nk'abantu bashashe nubwo covid abantu bayiguyemo bagasubira mu byaha bakumva yuko abantu babonye uburyo bwo kwidagadura ariko Imana irambwira ngo ntabwo birangiye ahubwo ibyago n'ibizazane biracyakomeje kuza niyo mpamvu abantu bakwiriye gusenga nyiraho ngaho rero nibwo nahabwaga iri jambo harimo amagambo atatu marayika yabwiye Mariya ijambo rya mbere yaramubwiye ngo umwuka wera azakuzaho kabiri aramubwira ngo nimbaraga zisumba byose zizagukingiriza gatatu yamubwiye kuri mubyara we Elizabeth aramubwira ngo dore mubyara wawe Elizabeth nawe atwita inda yo muzabukuru yarashaje iyo usomye bibiliya bigaragara ko Elizabeth yaramaze igihe kirekire yarabuze urubyaro ariko marayika aramubwira ati na makuru nkubwiye dore mubyara wawe Elizabeth atwita inda yo muzabukuru ijambo rya nyuma yamubwiye yaramubwiye ngo kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere Imana ishimwe cyane tugiye kuganira kuri ayo magambo atatu bakristo bene data cyangwa se banyarwanda kazi namwe bantu bose babasha kumva no gusobanukirwa iri jambo abantu baratuje baratekanye covid yaraje inyeganye zisi yose abantu benshi bumva yuko ibintu bibaye bicitse ariko kesha uko imana yagendaga ivuga yavugaga yuko hari ibintu igiye kweyura abantu benshi bagasubira mu buzima busanzwe bakongera kumva batekanye ariko umwuka w'Imana nganiriza arambwira ngo hari byinshi abantu bagiye babona ariko hari nibindi bikaze bigiye gukomeza biza harimo kugwa gukomeye harimo amaroza akomeye abantu bazagenda barogwa harimo gusenyuka kw'ingo abantu bazagenda babona harimo kugira ngo abana babe inzererezi bivuga ngo umwuka w'Imana asobanurira yansobanuriye kwizimbaraga mbonye zivumbutse mwirimbi umugamba abadayimoni bakoze bongera kuzamura abadayimoni bakomeye Imana yarambwiye irambwira ngo ntabwo ari inyamaswa nk'uko ubibona izi nyamaswa zirya abantu ahubwo ni abadayimoni bakwiriye isi yose abadayimoni bashyashya ni abadayimoni bagiye guteza abantu bagiye guteza abana batoya ndetse no mu rubyiruko abantu bahure n'akaga ko kuza kubona abana babo babaswe n'ibiyobyabwenge abantu babuhure n'akaga ko gusenyuka kw'ingo abagabo benshi bazata ingo abagabo benshi bazica abagore bishakiye abagore benshi bazica abagabo bishakiye Mana Uwiteka aransobanurira arambwira ngo genda ubwire abantu babasha kumva no gusobanukirwa iri jambo abantu babasha kumva no gusobanukirwa ubu butumwa urababwira ngo hari imbaraga Imana y'ubwayo yasutse nyiraho ngaho nabonye marayika ukomeye nawe arambwira ngo abantu bazisunga bakamenya bagasobanukirwa ibi bintu uko bigiye kuzaba nanjye hari imbaraga zidasanzwe nzamanurira abantu bazabasha kujya imbere y'Imana bagasenga bagaca bugufi bakamenya yuko hari ibyago byinshi bihagurukiye isi igiye guhura n'akaga gakomeye imidugararo myinshi igiye kuvuka kubwo abadayimoni bazamutse ngira ngo abantu bareba bakanitegereza ibintu birimo biragenda bifata indi ntera abantu benshi barimo baragenda baburana ibintu bijyanye n'ubutinganyi ubu butinganyi nagira ngo mbibutse yuko bwaje bukagera no mu itorero ayiwe rubyiruko mbona ibi bintu byitegereza urubyiruko rwarambabaje abakobwa barambabaje abasore barambabaje barambabaza cyane ndira marira menshi nibaza ngo ibi bintu abantu bazabihonoka gute niba ubutinganyi buje bukagera no mu itorero bukaba no mu madini
abantu bashobora kwibaza ngo uyu mugabo ibintu arimo avuga ese abihagazeho ariko ibi bintu mbihagazeho kubera ko ndabizi ko no mwitorera ubutinganyi burimo ndabizi ibi bintu nange ubwanjye byangezeho muri iriya myaka nababwiye mu bantu bazakurikirana ikiganiro kibanza nakijijwe 99 ariko nyijijwe 99 ngira ibyago byo gukubitana n'umugabo ntabwo namuvuga mu mazina kubera ko abantu baramusa ariko uwo mugabo yakoreshaga abana babahunga ibyago ibyaha by'ubutinganyi kandi bimeze gute yari umuntu w'imbere nta nubwo twatinyukaga kumuvuga mu mazina twamwitaga mwarimu ariko akihererana utwana tw'uduhungu akazajya adusambanya cyangwa se akazajya twisambanyirizaho kugira ngo akemure ibibazo byiwe abantu bashobora kwibaza ngo si ibyo bintu bibaho cyane ni ibintu nzi neza kuko yanteresa igihe kirekire akazajya nguyaguya ambwira ngo yakaremye ko wanyanze nkazajya nibaza ibyo aribyo kugeza aho umuntu w'umugabo witwa ngo ni umukirisitu witwa ngo ni umudiakoni ava ku buriri bw'umugore wiwe bashakanye akaza kuryamana n'akana k'agahungu kaje kumusura torero ry'Imana dukwiriye gusenga torero ry'Imana dukwiriye gusaba umwuka wera ntabwo abantu babasha gusobanukirwa ibi bintu badafite umwuka wera badafite umwuka wera ntabwo babasha kubisobanukirwa ariko Uwiteka arambwira ngo ubwire abantu basenge basaba umwuka wera kuko ibihe abantu basohoyemo ntabwo bazabasha kubyinyuzamo ntabwo bazabasha guhishurirwa badafite umwuka wera Imana idufashe cyane Imana yacu tugirire neza byanteye ubwoba ndibaza ngo ibi bintu nibande bazabikira ariko umwuka wera w'Imana arambwira aransobanurira ngo abantu bazaba hafi yanjye bagasenga nzagenda mbahishurira nzagenda mbabwira byinshi umwuka wera azabazaho niko marayika w'Uwiteka Imana yabwiye Mariya aramubwira ngo umwuka wera azakuzaho banyarwanda kazi mwaretse tugasenga tukongera tugasenga asaba umwuka wera ku mwuka wera ariwe wabasha kudusobanurira murakoze cyane hanyuma nari ndimo mvuga ngo iri jambo ni marayika waribwiye Mariya aramubwira ngo umwuka wera azakuza utorero ry'Imana ndababwira ngo umwuka yarambwiye ngo ntabwo ibi bihe abantu bashobora kubyinyuza mu bwabo badafite umwuka wera ndakurahiye ndaguhakaniye ngo ukuriye inzira ku murima udafite umwuka wera wa mukobwa we mwabakobwa mwe mwabasore mwe ejo bundi uzajya kurambagizwa urambagizwe n'umuntu warembejwe n'imiryango ashaka kubaka imiryango imubwira ati twubakira utubereye ikirumbu utubereye icyohe yemera byinjiremo ushiduka ushatse umusore wamenyereye kuryamana n'abandi bahungu ese urwo rugo wagiye kubaka uzaba ukirwubatse dukeneye umwuka wera kugira ngo adusobanurire uzabashe gutahura iyo nyamaswa mugiye kubana na yariyo wa musore we ushobora kurambagiza ukarambagiza uzi kurambagije umwari w'i Rwanda ugasanga ushatse wa wundi wamenyereye kuryamana n'abakobwa bagenzi be ese urwo rugo washatse kuba kuzabukirwubatse abantu bafite agahinda no mu itorero birimo dusaba imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibi bintu ijambo rya kabiri ntabwo ndi bwatinde cyane byumvikanye turashaka umwuka wera kugira ngo adusobanurire iyi minsi n'ibihe ijambo rya kabiri marayika aramubwira ngo n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza aho ngaho watinde cyane abantu bariraye abantu batakaje ibihe byo gusenga baravuga ngo Imana natina ipfa n'ibiryo ye genda ubigotomere ubirye ariko nawe nta masengesho ari wowe ngo usabe Imana imbaraga zisumba byose zigukingiriza ndakubwiye ngo abantu benshi baje gutora amashashi nudasenga urasengera umuntu utari busenge muri ibiri umuntu utari busenga arasengera pe ingo nyinshi zarindimutse ingo nyinshi zirimo zirasenyuka urajya kureba ukabona abagabo benshi bataye abagore benshi bafite amarira baririrwa ku misozi baririrwa bataka kubera iki abagabo barabataye barimo barajya he
barahura n'abakobwa bikaburiyemo iyo miti nyine bakubitana rimwe akabaramurahuye ibihaha akabarabijyanye umugabo wakunda umugore we sherari shushu abantu barangiza bakajya kubona bakabona induru ziravutse mwababyeyi imwe mwasenze imana mwabagabo mwe mwaretse tukongera tugahura tugasenga imana tukayinginga imana ikaturindira abagore ko n'abataragenda bazagenda abagore benshi ko bataye mwaretse tugapfukama tugasaba imana ikatwoherereza izi imbaraga zayo zikadukingira mwaretse tugasenga imana ikaduha imbaraga zo kudukingiriza mu imbaraga zisumba byose zizagukingiriza nudasenga imana ngo ikoherereze imbaraga zo kugukingiriza aya maroza abantu barimo baroga bagendana no mu nzara ntabwo uzayahonoka wa mucuruzi we urirata ngo urabona iduka riruzuye nudasenga imana ngo imbaraga zayo zigukingirize ndakurahiye ndakurahiye abantu barimo baragenda na marozi ejo bundi urajya kubona ubona iduka ryari ryuzuye ujya kubona ubone rirayotse utazi uko bigenda wasenze imana igakingiriza business ya wasenze imana igakingiriza urugo rwawe wa mugore wasenze imana igakingiriza urugo rwawe wa mugabo mwaretse tugasenga imana ikohereza imbaraga zo kudukingiriza kw'ibihe bikomeye marayika aramubwira ngo imbaraga zisumba byose zizagukingiriza iri ni ijambo rya kabiri ndimo kubwira abantu kugira ngo twongere gufata ibihe byo gusenga twongere gufata ibihe byo gusenga mwabarokoremwe naho ubundi bitabaye ibyo abantu baraseba abantu barakorwa n'isoni abantu benshi isoni zirabakora mureke dusenga imana mureke dusenga imana urajya kumbukumba umuntu ukumba arabyutse ugasanga yahari namiranye ukajya kubona reka mbabwire izi mbaraga nitutazisaba ngo zidukingirize mvuga iki mu minsi yashize izi mbaraga zarankingirije turimo turabana n'abarozi tutazi nshiduka ndimo kubona njya mu bwiherero nkabona ndashiduka ndimo ngarura ibintu by'imisenyi nkabona ndimo ndagarura amabarizo y'ibiti nkabona ndimo ndagarura amagufwa y'ibintu nazi nkabona ndimo ndagarura ubukoko ntazi ubwoko bwabwo nkabona ndimo ndagarura imbuto nazi atari imbaraga z'imana ishobora byose zankingirije uyu munsi mba nararagiye ntabwo nzaho nabiriri ariko abantu bari aho barasamye barafata ibintu byose bakamiragura ngo imana ntacupfa n'ibiryo ayiwe ndagusetse cyakoze unteye agahinda mureke dusaba imbaraga z'imana zidukingirize izi mbaraga igihe kimwe zakingirije abayuda amani igiti yamaze kugishinga avuga ati abayuda bose baramanikwa ku biti izi mbaraga zirabakingiriza Morodekayi na Esiteri baravuga ati nta wundi muti usigaye mureke dusenga imana barapfukama iminsi itatu basenga imana barayinginga barayihamagara imana yo gahora ku nkomira barengera amani wari wabashingiye igiti ari bujya ku giti mwaretse tugasaba imbaraga z'imana yacu zikaba arizo zidukingiriza izi mbaraga zakingirije umugabo witwa Danyeli bamugambaniye bagiye kumujugunya mu rwobo rw'intare izi mbaraga ziramukingiriza ngo bari baravuze ko ntawe uzongera gusenga adasenze umwami cyangwa ngo asabe mu izina ry'umwami ngo Danyeli afata umwanzuro we noneho atangira kujya asenga akinguye amadirishya yerekeje i Yerusalemu afata intwaro yo gusenga iyi ntwaro yo gusenga niyo yonyine ibasha kugutambutsa mu bihe bikomeye wowe utabasha kwitambutsamo baroko ndabinginze mu izina rya Yesu Kristo mwaretse tukongera tugasenga imana imbaraga zayo zikadukingiriza ijambo rya nyuma nshaka kubwira abarokore iri jambo marayika yaribwiye Mariya aramubwira ngo dore mubyara wawe Elizabeti atwite inda yo mu zabukuru ayiwe ayo magambo abiri nayo gusaba imana ngo imana ikingiriza abantu bayo ijambo rya gatatu ni ikintu cyitwa amasezerano Imana yagiranye nabo umwuka w'Imana arambwira ngo abantu benshi dupfuye amasezerano arambwira ngo abantu benshi dupfuye ibintu nababwiye batantegetse kubivuga kandi jyewe iyo mbuze ndanasohoza ariko abantu benshi bari ku misozi baririrwa batuka Imana buzuye gutuka Imana bize buzuye kuyicunaguza bamwe ngo barafata imyanzuro yo kujya kuyibohora abandi barimo bariyahura bakajya kwishingira Imana yarababwiye ubukwe abandi barimo barajya kwiba Imana yarababwiye amafaranga bakumva ko bizakemukira mu kujya kwiba mwaretse Imana ko yatumye marayika ngo ugende ubwire Mariya
ngo kandi hahirwa ubizera ibyo yabwiwe n'umwami Imana ko bizasohora. Mwabaye maso mugasenga ko ibintu Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi cyangwa yavuze ko bizasohora. Yosefu ryaramugerageje riramuzunguza kugeza ubwo rimushyize no muri gereza, riramuzunguza kugeza ubwo yanajugunywaga mu rwobo, riramuzunguza ariko birangira risohoye. Mwabarokore mwe mwaretse gutuka Imana, mukareka tugasenga ko nayo masezerano abantu nibadasenga bazayabura azabaca mu myanya y'intoki. Mwaretse tugasenga Imana. Imana yacu nishimwe cyane n'ayo magambo atatu nashakaga ko tuganira. Umwuka w'Imana yambwiye ariko abantu mureke dusenga Imana. Umwuka wera niwe wadufasha guhishurirwa ibihe turimo gusohoramo. Imbaraga zisumba byose nizo zadukingiriza ababarozi bajujubije abantu, nizo zadukingiriza izi mpfu za hato na hato abantu barimo bica abo bashakanye, abana barimo bica ababyeyi babo, nizo zabasha kudukingiriza, nizo zabasha kudukingiriza. Barokore bene data, nagira ngo aho uri aho uherereye hariho hose wowe uzakurikira iki kiganiro aka kanya kanyuma tugiye gufatanya. Mureke dufatanye mu gusenga Imana kugira ngo iyi Imana yacu igire ikikora. Imana ibahe umugisha. Ndagushimiye Uwiteka Imana nyiringabo, wowe ujye uvugira mu kanwa k'abahanuzi kandi ukagenderera abantu bawe kugira ngo babashe gukomera no kuba maso. Wohereza marayika wamuhaye ubu butumwa ngo abushyire Mariya, uramubwira ngo umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza, ngo kandi hahirwa uwizera ibyo yabwiwe n'umwami Imana yuko bizasohora. Ubu butumwa ntabwo wari warabugeneye Mariya gusa, ahubwo ubu butumwa wabugeneye Abanyarwanda, ubu butumwa wabugeneye Abanyafurika, ubu butumwa wabugeneye abatuye isi yose. Ndagusabye data wa twese mwiza, imbaraga zisumba byose zikingiriza izingo z'Abanyarwanda, imbaraga zisumba byose zikingiriza izingo z'Abanyafurika, imbaraga zisumba byose zikingirize abantu bawe, izi mbaraga zisumba byose zikingiriza urubyiruko. Twamaganye uyu mwuka w'ubutinganyi mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbaraga nizikingiriza abakobwa bacu, ayiwe nizikingiriza abasore bacu. No menesti de prero fenesti de gra menipa wode nisti de grezoma, nizikingirize abagabo, aba bagabo barimo guta ingo zabo, nizidukingirize. Turazihamagaye kugira ngo zidukingirize. Uwite, reka uyu mwuka wera aze ku bantu bawe, uyu mwuka wera usobanura. Yesu ajya kugenda yarababwiye ngo ntabwo nabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzaboherereza umufasha. Uyu mufasha niwe uzabahishurira igenda kubaho, azabigisha kwitondera ibyo nasize mbabwiye. Data, twoherereza umwuka wera nanone, twoherereza umwuka wera. Abantu bacumujwe n'amasezerano, aba bagabo wavuganye nabo nubasohoreza amasezerano, abakobwa wasezeranye nabo nubasohoreza amasezerano, abasore wavuganye nabo nubasohoreza amasezerano, kugira ngo abantu bawe boroherwe. Dore imyaka ibaye mirongo ingahe mwami Imana nyiringabo waravuganye nabo ubukwe. Data wa twese mwiza, gira icyo ukora. Niba ari amakosa yabo bwite ubasange, ubereke icyo gukora. Niba ari isaha yawe itaragera, ubahe imbaraga n'inkomezi zo guhagarara badatsinzwe n'uburiganya bw'umwanzi Satani. Ndagushimiye, umugisha abantu bose bazakurikirana iki kiganiro, maze uzabagirire neza, bazahabwa imbaraga kubwo ijambo ryawe, bazakomezwe n'amaraso ya Kristo, bazayoborwe n'umwuka wera. Ndagushimiye kuko wumva, ndagushimiye ko ari wowe usohoza, kandi hari byinshi ukoze ku bugingo bw'abantu benshi bazakurikirana iki kiganiro, ko hari urubyaro utanze ku bantu benshi bazakurikirana iki kiganiro, ko hari indwara nyinshi ukijije ku buzima bw'abantu bazakurikirana iki kiganiro, ko hari imyuka mibi y'ubwohe n'uburara ndetse n'ubwomanzi wirukanye mu rubyiruko ku bantu benshi bazakurikirana iki kiganiro, no ku bantu bazagenda bakomeza kumva iki kiganiro. Urakoze cyane, ndagushimiye. Nuhe umugisha iki gitangazamakuru, ukurusheho gukomeza kucyagurira imbago ku ruhando mpuzamahanga mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, byose mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Bye.